Ndabashuje cyane. Uno munsi rero ngiye kubereka uburyo umuntu akreatinga wallet muri Tokecoin. Impamvu hari umushuti wanjye wabuze account kandi yaramaze kugira Tokecoin nyinshi. Rero kugira ngo bitazongera kubaho, ngiye kubereka uburyo umuntu ayikreatinga, hanyuma nyine nubura account bizakorohere kuyisubiramo. Mbere na mbere urafungura Toke, ubundi nurangiza nifunguka ukande hano kuri wallet, hanyuma nurangiza gukanda kuri wallet urisanga uri ahantu hameze gutya. Noneho icyo urakora urakanda hano handitse create, ntabwo urahabona. Aha create new niho uri bukande, hanyuma numara kuhakanda barakwereka ano magambo, zino passphrase. Icyo ukora urakanda copy, twumvikane, urakanda copy. Nutabikora ni akazi kawe. Numara gukanda copy urajya kuri WhatsApp yawe, kuri nimero yawe ya WhatsApp wowe ubwawe wiyoherereze ano magambo wamaze gukopiya. Nurangiza kuyiyoherereza urazamura, uraza hano muri Toke uzamure gutya, ubundi ukande hano kuri kano kantu nyine ukandemo, urabona ko kavivutse, ubundi ukande hano kuri create wallet. Ikindi ugomba kubanza gusoma ano mategeko buri ikintu kiri mu ibara bashyize mu ibara ry'umuhondo nyine ugomba kucyitondera. Hanyuma nurangiza gukanda create, already uraba umaze kuyicreatinga. Icyo ukora urakanda cancel uvemo. Numara kuvamo urasanga wallet yawe yahindutse, baguhaye nyine, cyangwa se urabona urasanga hameze gutya. Impamvu nanjye hameze gutya, namaze kuyicreatinga nyine, ngiye nakoze wallet. Rero mu kwezi nk'ukwa 10 nzatangira kugura Toke. Nzajya nguha iyi wallet niba ufite nyinshi, kano ka wallet, ubundi unyohererezeho Toke nguhe amafaranga. Ntabwo igiciro cya nyacyo kirumvikanwaho, nyine turacyari kugishaka, ariko biravugwa, turi guciririkanya n'abantu bazifite bakambwira ko bamera nko ku 100, kuri 200, kuri 300, ntabwo turumvikana neza. Hanyuma nyine kureba ko ya passphrase cyangwa ya magambo yawe ari aya nyayo, utabita ibicupuri, urayatestinga. Uribaza ngo kuyatestinga ni gute? Uraza ukande hano kuri recovery, uhakande. Numara kuhakanda uraza ukande aha recovery passphrase hano. Icyo ukora urahita ujya muri WhatsApp yawe nyine kuri ya nimero wiyohererejeho, ubundi ukopiye za passphrase uze uzipestingemo hano. Nurangiza ukande recovery wallet. Numara kuhakanda bakakubwira ngo ni successful, ukabona bibaye success, bizaba byanditse mu ibara ry'icyatsi. Uzamenye ko passphrase zawe ari za nyazo, uzibika ahantu kure. Ushobora kuzandukura ukazandika ku ikayi cyangwa ahantu hizewe, kandi ukazandika neza ku buryo utazibeshya. Hanyuma warangiza nyine ukazibika. Umutekano wa account yawe uba uri safe. Rero ikindi kintu nasoza mbabwira nuko dufite groupe ya WhatsApp
irimo abantu bamayininga toke n'izindi mayiningi zitandukanye, kandi muri iyo gurupe ya WhatsApp harimo uburyo cyangwa se harimo abantu bifuza kuzagura toke coin, hakabamo n'abandi bifuza kuzazitanga bakazigurisha. Harimo abantu bacukuye toke coin nyinshi, ureke ngewe ufite dukeya, ako nanjye nzaguraho nongereho. So rero nibyo nababwira, umuntu ushaka kujya muri groupe anyandikire inbox ndamufasha kumushyiramo. Ikindi nyine umuntu biri bunanire gukora wallet anyandikire inbox ndamufasha, ariko ngeyo ndi gufasha umuntu akageraho akopi imfunguzo ze nitamubwira ibisigaye akabyikorera. Sawa rero murakoze kandi